nyuma ndikundeba umeze musotse eh nje guseresha yanjye kwanzura mukobwa aranakuruze simbuse ntabyo kundoga wanga mana wa mukobwa ndamukunda aha shama ngarwo samaye rwe masaje ndumukoze gusa nyine nari nibagiwe iki se kanga ntara musize amafaranga ugende yafata ushyira mu Jodi! Karame mama! Tana kama mtoto ule mboga. Kese mama, kumba nani wabuo ulabisho wala? Mwana wandi angana, mikore kutuwa kubati chila mkati. Kese mwana wa, mwase sina wa hayeneza? Ya kutuma nandiyala kumba mama awe. Mwase mwase karuchari kwa njenda ambio kukikaru. Ese Jodi wajiranga hahi? Tawanya kusha mtalala aga wandi kufuga na mawe. Nasi mna najamu duteki ti. Yuhaa hase basi ya kanyama gachi. Yona mwari nyamu. Ikaroti guwa sa nyenda zirami. Zikura masu. Jese nubaya masu. Nago nyeni nyene ukuji karoti. Nisa ajirango wa hai chishuri. Kaba ni munu wari niko. Shaya kuri gichi sedi. Nano, mta nisafuri. Talambigu kurele mama. Alu sewe uri wako kunda kuishanu. So ya giaga wane makamu. Muu shakurja manyama, lakini usha ukoro. Hezo. Vimbere, vimbere. Mushaka manyama tuza haa. Eka mbiku kore uje kuru uoka. Gana, reka batechere, reka batechere. Maru. It is. Mazen is it? Yeah. It's called Zera. Sure, not a chance. What would you guess? Shall I enjoy your rose? Rose? Rose and our head. When I got you, that's it? Now, when you're so kind of sherry, sherry, you always. No, couldn't you know me when you're joking? Oh, yeah. That's it. After the movie machine. Shall we embase and go to the other who grand beach? We are no good. The school is going on to study. After long wearing up a town, I will get me. And so I'll take you from the Nagonja National. So good. Uzibi nubonye witse kuri zahari byo ndi muntu n'usuri mu bicwa banje kureka icyo nakubwiye ni bikeze usko mwe nashiri wawe buri hehe buri hano ku muhanda arampamagara atangiye kuntwita ngo muraho yashaka gutereta eh ndembise telefone bimbire neza ngo ngo iki uva mu bwire sheri wawe usinzwe nakubwiye duhuriye na mu nzira mbona atangiye kumpamagara ngiye kumwita ba atangiye kumbwira usuri urumva ari amukunda sheri wanjye ariko gutereta iyo ni impuru Rabiskuru mukuru wanjye sinakubije. Ntabwo bishoboka. Umva ikintu ugomba kumukora. Aho kugira ngo we azakubabaze, sibyo? Ugomba gufata telefone ukamuhamagara ukamukatira mbere uko agukatira. None se reba nkubwo arimo aranyereka siko tuvukana, wasanga afite n'abandi bakobwa tukana. Ndaza kubitekerezaho, ndaza kukwereka. Aho uraza kubikora ubitekereza ubitekereza. Ndaza kubikora, ndaza kureba. Mana no gusuzu. Man, kunda ufite ibitekerezo byinshi. Man, byandenze. Byagenze gute se? Nose ho ntabwo gahunda nari mfite wari uzizi. Nose ibyo wari ugiyemo byakugendekeye gute? Man, nagezeyo nsanga iyo murumuna we arambwira ngo wagiye gusura sheri we. Kariya gakobwa wakizeye man? Niba murumuna we ari wabimbwira ari kubyanga, urumva biyobewe. Ariko uribuka duhura ibigambo kavuze. Urabyibagiwe. None urakizeye. Wikizera mana. Rose, Karame. Ubwo nawe muri mu isoko. Eh. Jori, ajya ngo mbwiye ko njye kwa musaza wanjye ndaje mu kanya. Nanose mama, turajyana se?
Oya ndijyana na kibazo. Ubasuhuze. Nugaruka tuzanire mimi. Ndayizana. Yendo twiza Sheri. Harya murashaka kutubana na bari abantu? Yango mbazana. Babaye mu buzima mubi. Ni mu buzima babaye mu bindi yango mbazana nitubane hano. Kwanze no kubabwiza kuri se kutari mama wabo. Gora abantu nacyo nabimwe. Bara abantu nacyo ntabukurebe. Ntacyo ntakoze. Nabaye mu buzima bwose mbafata neza. Nta kibazo katubane na. Nta kibazo. Njye ubuzima bari abana babaye burambagaza nitwe turi mu mitungo yabo turi mu bikorwa byabo byose sibyo nyine mbazane ikibazo bazane umuvandi ni ukubura kose nyine mbazane kuko ubuzima babayemo ntabwo njye nakwishimira Yes. Ese ubona utazabura akazi kubera uriya mukobwa. Sha umva. Nge niwe nabura akazi ariko nkaba ndi kumwe na shehe wanjye. Shehe wawe se ubona uzamurya. Ndumbirire manje sinzi rwose. Gusa njyewe mfite icyizere pe. Bose wanjye ni umwana mwiza kandi aranyizeye. Gusa mane ubyiteho. Nzashaka uburyo ki bwose bushoboka ngumane na shehe wanjye ariko mfite n'akazi. Ok ntari. Noneho. Kambi mbaciye se njye kureba uriya mutipe twakoranaga. Ako ma ngomba kubyitaho kuko akazi rikomba niko kagutunze. Yeah.
Ndimo ndabona. Eh ni karibu rero hano ikaze rwose mwiri mbese ni isanzwe kuri buri kimwe cyose. Uhabaye wacu. Yes cyane rwose. Aha wese isanzwe uko abishaka. Mubandi. Kabisa mwese. Ese je uri kutavuga. Ubyo nje byandenze. Eh. Okay ngaho rero mujye koga mu ruhuko. Ndabyumva ariko azagera aha bimenyere. Ubwo reka njye kwitegura njye kureba Sheri. Mubwire ko twimutse atazaza kutureba agasanga tudahari, akabibwirwa n'abandi ko twimutse kandi naragiye nawe mubwire. Nta kibazo ugenda wihute nako mama ntabwo ari mu mirimo. Sawa reka ngende ndatebuka. Esha Sheri biranunguye kuba we unsuye kabisa. Noneho nigendere ntabwo abishaka. Oya ntabwo ari byo mvuze. Sha biranshimishije nyine ntabwo wabyumva. Nayi naje namusabye mushya njye kureba mbere ko twimutse tutazagaruka aho twabaga tubura. Murakoze cyane. Murakoze.